started tracking ubu tuvugana hari inkuru ikomeje kuzenguruka hirya no hino ku isi ndetse yakomeje gutera abantu bose ubwoba icyumweru gishize nibwo iyi nkuru yatangiye gukwirakwira hirya no hino ku isi ariko leta y'Ubushinwa igashaka kumera nkaho iri kugenda ibipfukirana isa nk'iyimana amakuru abantu ubu tuvugana hirya no hino ku isi bafite ubwoba bw'icyorezo cyatangiye gukwirakwira hirya no hino ku isi ndetse cyamaze no kwambuka ikimeze nk'ikiri mu Bushinwa ubu tuvugana kikaba cyamaze kugera mu kindi gihugu gikomeye cy'Iburayi ndaje tubyinjire mu neza abenshi bakavuga ati se ni indwara n'ubundi ibicurane yenda kumera neza nk'iriya virus ya corona cyangwa se COVID-19 yadushegeshe mu myaka igeze muri ibiri ishize hafi itatu ubwo twese twari mu Maroc down dufungiranye mu mazu yacu icyorezo cya Wuhan virus cyatangiriye mu Bushinwa uyu munsi wa none n'ubundi mu Bushinwa hongiye kuza icyorezo gihangayikishije isi abantu bose bahagurutse bari kwibaza ati se uyu mwaka ugiye kuza nago twawutangirira mu nzu zacu na none dufungiranye turi muri lockdown nkuko n'imyaka ibiri ishize byatugendekeye icyo cyorezo kimeze gute rero reka nze tubyinjiremo wibuke kureba hasi kwakoze subscribe gusa dukomezanye ibi byatangiye leta y'Ubushinwa ishi by'iyi ndwara idashaka kubivugaho byinshi gusa imiryango ishinzwe ubuzima hirya no hino ku isi yabihagurukiye ndetse byamaze kugaragara ko ibihumbi n'ibihumbi agize ubu tuvugana mu Bushinwa byatangiye kwirukankira mu bitaro nimvuga ibihumbi n'ibihumbi agize ubyumve gutyo gusa leta ya Beijing cyangwa se leta y'Ubushinwa yo yakomeje gutangaza ko nta bidasanzwe nta kibazo kirimo gusa impamvu abantu bose bakomeje guhangayika nuko na coronavirus cyangwa se Wuhan virus ijya gutangirira iwabo nuko batangiye bavuga ngo wapi ngo nta birenze buriya na corona COVID-19 yatangiriye mu Bushinwa kandi leta y'Ubushinwa yatangiye isa nk'idashaka kubyereka isi isa nk'ibihisha igaragaza mbega ko nta kibazo cyahatari gihari niyo mpamvu abantu bose bagize ubwoba kubona ibihumbi n'ibihumbi agize ubu tuvugana biri kwirukankira mu bitaro ariko leta y'Ubushinwa ikaba iri gushaka kugaragaza ko nta kintu bitwaye ubu nibwo amakuru n'imibare byatangiye kumenyekana ariko icyumweru gishize twari twagerageje kwinjira muri iyi nkuru n'isi yose leta y'Ubushinwa igasa nk'ihisha imibare ntigira ikintu itangaza gusa imibare n'ibindi bintu byose byamenyekanye n'abari kwandura cyane cyane nk'uko iki cyorezo kitaramenyerwa cyangwa se bataramenya izina ryacyo nimba wibuka mu 2020 turi gutangira uwo mwaka niko byatangiye bivugwa isi yose bavuga ngo hari icyorezo kiri mu Bushinwa ngo kibicurane ngo hari icyorezo kiriyo Ubushinwa bukavuga ngo nta birenze byaje kurangira icyo cyorezo cyatangiye kivuga ngo ntabwo tuzi indwara yatatse Ubushinwa aricyo tumenye ko cyitwa Wuhan virus cyaje kuba COVID-19 kikaba coronavirus cyaduhijeje mu nzu twese ngira ngo ntawe kitagize ingaruka icyo gihe byarangiye miliyoni z'abantu benshi bishwe na coronavirus ndetse byarangiye ibikorwa byinshi hafi ya byose bifunzwe urabizi byagiye bidukubita amakafi ugasanga dufite amasaha yo gutaha kudasohoka mu nzu amaduka arafunga ibyinshi bikorwa byinshi hirya no hino ku isi havuyeho n'ubuzima bw'abantu amamiliyoni n'amamiliyoni bapfuye byarangiye abantu benshi banahombye cyane cyane ibyerekeranye n'ibijya mu mufuka uyu munsi wa none ineza neza sinyari cyangwa se ibimenyetso bimeze nk'ibyaranze corona nibyo biri kugaragara na none mu Bushinwa neza neza uko corona yagenze ese iki cyorezo rero cyateye kimeze gute kuki kiri kwihuta cyane umubare w'abari kwandura uri ku rwego rwo hejuru nk'uko corona byagenze mu byumweru bice bishize biravugwa ko ngo leta y'Ubushinwa cyangwa se igihugu cy'Ubushinwa cyatatswe n'indwara y'ibicurane cyangwa se nk'iyo twakwita ngo ni ibicurane ariko binavanze n'indwara y'ubuhumekero nyine bikavugwa ko ngo iyi ndwara yatangiye kugaragara neza mu Bushinwa ku itariki 16 z'uku kwezi turimo nibwo indwara yatangiye kwigaragaza cyane mu Bushinwa iyi ndwara imaze kuba ngo ni icyorezo twakwita cy'amayobera abaganga na leta y'Ubushinwa batarasobanukirwa ngo iki ni icyorezo nyabaki cyangwa ni indwara nyabaki Minisiteri y'ubuzima mu Bushinwa yakomeje gutangaza ko ubu tuvugana abarwayi ari benshi bari gusabwa kujya mu bitaro bakaguma mu bitaro mbega abarwayi benshi bari kwandura iki cyorezo biri kubasaba ko bajya ku bitaro kandi bakaba bari mu mbega bya bindi bitwa ngo abarwayi ntago ari bya bindi ujya kwifuza ngo baguhe imiti utahe oya biri gusaba ko abo barwayi banduye iki cyorezo bari gusabwa kuguma mu bitaro ndetse ngo ikindi ngo umurongo ni munini ibihumbi n'ibihumbi agize biri kujya kwa muganga ngo ikibi cyane kuri iki cyorezo runo kiri mu Bushinwa ngo umubare w'abari kwandura umunini ni abana batonya hafi 90% by'abari kwandura kino cyorezo ngo ni abana batonya utwana dutonya tutaruzi imyaka 15 guhera ku myaka 12 kumanuka hasi ngo nibo barwayi 90% by'abari kwandura iki cyorezo ku buryo ushobora kuvuga ngo ni icyorezo cy'abana gusa harimo ngo n'abantu bakuru bari kucyandura
something like Leta y'Ubushinwa nibwo yashyizweho igitutu itangira gusabwa raporo n'imiryango ishinzwe ubuzima ku isi babaza tese iyo ni pathogene nshyashya yavumbutse bo bakavuga ati ntago ari pathogene nshyashya ahubwo ni pathogene zigiye zivanze ariko zari zisanzweho ziri mbega ziri gucanga abaganga bakayoberwa ibyo ari byo ngo ni indwara iri kuza igafata mu biha ndetse ikazaniramo n'ibicurane ku buryo ngo bari gushyira mu muri zira scanner zireba mu mubiri bakabona ibihaha by'umuntu n'uburyo ahumekamo ntago bisanzwe bimeze nk'uko yarasanzwe ameze mbega ni indwara y'ubuhumekero Minisitiri w'ubuzima mu Bushinwa yakomeje gutangaza ati iyi ndwara yaje ni indwara iri kwataka mu buhumekero bw'abantu ariko ikivangavanze atangaza ati ni icyorezo gisa nkaho kivanze ibicurane bivanze nanone cyangwa se biri guterwa ibyo bicurane na rhino virus ibyo wenda abaganga bahita babyumva bariko ati ni indwara iri gutera ibicurane bivanze cyangwa se biri guterwa na rhino virus mycoplasma minomia ndetse na cyanovirus ndetse na adenovirus ibyo byose bikahita bikora icyo cyorezo kiri kwataka abantu wenda ubwo busobanuro nubwo ministri w'ubuzima yatanze busa nk'ubuducanze twe gukoya materime tuba tutayazi ariko nyine icyo ashatse kuvuga ni ukuvuga ngo ibyo byose avuze izo zose ni pathogenes zisanzwe zizwi nizo mbega ziri kwihuriza hamwe zigakora icyo cyorezo ndetse abaganga ubushinwa bakavuga ati urumva ni pathogenes zisanzwe zizi nk'uko nzivuze zose n'abaganga barazizi ariko ziri guhurira hamwe zigakora icyorezo kiri gutuma abana bamerewe nabo butuvugana ibyo kubera izo pathogenes zisanzwe zizwi ambega atari nk'icyorezo gishashe nka kuriya twabonye Wuhan virus leta y'Ubushinwa igakomeza itangaza ko nta mpamvu yo guhangayika gusa nubwo ivuga ngo nta mpamvu yo guhangayika dukurikije nuko icyorezo cya mbere leta y'Ubushinwa yabanje gusa nk'igihisha idashaka kukigaragaza kugeza aho isi yose kugeza naha kitugeze ari cyo coronavirus cyangwa se COVID-19 kitugezeho niyo mpamvu abantu benshi bakomeje kwibaza byinshi iki cyorezo bavuga ngo ni pathogenes zisanzwe zizwi ni ukuvuga ngo cyazahaje Ubushinwa cyane kugeza aho cyane cyane amajyaruguru y'Ubushinwa harimo nka Liying ndetse na Beijing aho hantu hakomeje gushigishwa n'iki cyorezo ndetse ngo ibihumbi n'ibihumbagiza ubu tuvugana byamaze kugera kwa muganga bitonze umurongo ibindi bihumbi n'ibihumbagiza byamaze kuzura ibitaro ku buryo ibitaro byatangiye kuzura bikohereza abarwayi ku bindi bitaro nabyo byuzuranye yaba mbega n'abategerereje kwa muganga nabo nabategereje ibitaro mbega uburiri mu bitaro bwashize ibihumbi byahuzuye iby'abantu ndetse cyane cyane amavuriro asanzwe yita ku bana cyangwa asafura abana wibuke ko kino cyorezo ahanini kiri kwataka abana batonya ngo amavuriro y'abana yo nta muganga uri kuryama amavuriro y'abana yamaze kuzura kare ndetse ngo imibare ikomeje kugaragazwa iragaragaza kwa kundi nyine twa uribuka koroniza wajyaga kumva ngo bigitangira ukumva ngo twakiriye kese cyangwa se ngo abantu batanu baraye banduye muri uyu mujyi ngo 20 banduye ngo 100 baraye banduye mu Rwanda gutyo gutyo uzi ko bahoraga badukubita new cases buri munsi z'abanduye ibirego bishya by'abanduye gutyo gutyo mu Bushinwa ni ukuvuga ngo kuva iki cyorezo cyatangira buri munsi ari kwandura abagera ku 13 ku munsi uri kumva iyo mibare ukuntu ari minini cyane buri munsi 13 birenga biri kugenda byandura icyorezo uwo mubare ni munini cyane 13 biri kwandura kino cyorezo 13 bijye kwa muganga bijye kwa muganga abo bose nabamaze kujya kwa muganga kandi ni cyorezo kitarasomanuka gikomeje gucanga abaganga na leta y'Ubushinwa bya icanze ngira kuri kumva uburemere bw'iyi ndwara ariyo mpamvu abantu benshi bafite ubwoba bavuga bati iyi ndwara ubu ntabwo yabigiye kutwinjiza muri 2024 n'ubundi turi mu mazu yacu twongiye bikamera nk'uko na corona yabigenje inimba 13 ku munsi nk'uko na corona yatangiye hari biri kugenda byandura ibihumbi bishyashya 13 kurenga bizamuka aho kugira ngo bigabanuke bijya mu bitabo ndetse n'ikimenyimenyi kigaragaza ko bino bintu na leta y'Ubushinwa bitayoroheye nubwo bivuga ngo izo pathogenes zari zizwi minisitiri w'ubuzima mu Bushinwa yakomeje gutangaza ko ubu tuvugana bagiye kugerageza gufungura andi makilinike menshi bagashakira ibitanda abarwayi bakomeje kwandura kuko imibare ikomeje kwiyongera bakagerageza kubashakira n'abaganga benshi kurushaho ku buryo abantu bose babasha kubona ubutabazi mu buryo bwihuse kuko abari kurwara bari kuba benshi cyane ku buryo biri gutuma abaganga bataruhuka ndetse naho barwarira hari kubura ibitanda mbega ngo leta y'Ubushinwa igiye gushaka ibikoresho byihuse kugira ngo buri murwayi wese cyangwa se abarwayi bose bari kuza babashe kubona uburyo bakirwamo bagafashwamo urumva nabo byabacanze ndetse leta y'Ubushinwa igakomeza itangaza ko igiye kongera abaganga ikongera n'amasaha abaganga bakoraga kugira ngo bakomeze kwita ku bantu ndetse leta y'Ubushinwa igakomeza minisitiri w'ubuzima mu Bushinwa yakomeza avuga ngo ikindi tugiye gukora tugiye no guha amahirwe abaganga babifitiye uburenganzira bavura
bya gakondo byo mu Bushinwa. Abashinwa bafite uburyo bwa gakondo basanzwe bafuramo kandi mpuzamahanga ku buryo n'iyahandi byana ni ugenda bakagukoraho. Atabo baganga nabo ba gakondo bo mu muco w'Ubushinwa nabo bahabwa amahirwe babifitiye ibipapuro n'uburenganzira kugira ngo bagerageze bakomeze barebe ko iki cyorezo cyangwa se umurwa iyi ndwara itaramenyekana neza yabasha gukomeza ikitabwaho abantu bagakira. Bagakomeza bavuga ati ikigaragara situasi iri mu Bushinwa ukurikije n'amagambo ari kuvugwa n'abayobozi baho ntago situasi yari nziza y'abarwayi bariho kandi ntago iki cyorezo biri gusa nk'ibisubira inyuma ahubwo biri gukura bigenda biba bibi cyane kurushaho umunsi ku wundi. Nyuma y'uko iki cyorezo gikomeje gusa nk'igikwirakwira ndetse cyateye ubwo bisi yose, leta y'Ubuhinde yo yamaze guhaguruka ndetse yamaze gufata ingamba zihambaye aho leta igice kinini cyangwa se leta nyinshi z'Ubuhinde zigereye zihuza uruhande rw'Ubuhinde cyangwa se zihana imbibi n'Ubushinwa zamaze koherezwamo ibikoresho bigiye bitandukanye kugira ngo babashe gukumira icyo cyorezo kitaza kwinjirira mu Buhinde. Izo leta harimo nka Rajasthan ni leta yo mu Buhinde bamaze koherereza abantu ndetse n'abaganga n'ibikoresho kugira ngo bakumire banasaba abaturage bo mu Buhinde muri icyo gice cya Rajasthan kwambara udupfukamunwa kugira n'abana bari kujya ku ishuri bambaye udupfukamunwa kugira ngo babashe kwirinda icyorezo kidashobora kuba cyakwambuka kikava mu Bushinwa kuko n'ubushize cyagenze kigenda cyambuka gikwirakwira isi yose. Siyo leta yonyine ndetse na Karinataka nayo ni leta yo mu Buhinde ariko nanone neza ihana umupaka ifatanya n'umupihana imbibi ifatanya ku mupaka w'Ubushinwa ndetse n'Ubuhinde naho bohereje abaganga n'ibikoresho leta y'Ubuhinde kugira ngo bakumire icyo cyorezo gitambukiranya kiva mu Bushinwa kinjira mu Buhinde ugasanga gikwiye Ubuhinde bwose. Ndetse abari muri iyo Karinakata yo leta ya kabiri nabo bari gusabwa kwambara udupfukamunwa byateye abantu siyo leta gusa Gujarati nayo ni leta y'Ubuhinde ifatanya n'Ubushinwa nayo nuko bakajije ingamba utaraka ndetse na Tamil Nadu nayo iyo leta bose bamaze gukaza ingamba ku buryo abaturage bao hose mubwiye mu Buhinde leta yamaze kohereza y'abaganga ibikoresho bifatika byose byo kuba bagerageza gukumira icyo cyorezo ngo gitambukira na kiva mu Bushinwa kinjira mu Buhinde. Ndetse abatuye izo leta zose mubwiye z'Ubuhinde bari gusabwa kujya mu tuzi twabaho bagiye hose n'abana bajya ku mashuri bambaye udupfukamunwa neza nk'ibyabaye imyaka igera muri itatu ishize ubwo korona yageraga ku isi yose. Wibuke ko kandi none Ubushinwa bwagiye bushinjwa na WHO cyangwa se n'ubundi n'umuryango ushinzwe iby'ubuzima ku isi. Ubushinwa guhera kuri COVID-19 bwagiye bushinjwa ikira cyorezo cy'igitangira cya COVID-19 na WHO ko Ubushinwa bwatangaga raporo ituzuye neza ngo busobanure iby'icyo cyorezo cya Wuhan cyari kiri mu Bushinwa. Uyu munsi wa none Ubushinwa WHO ikaba yabasabye raporo ndetse n'imibare ifatika no gusobanura iby'icyo cyorezo uko bimeze kugira ngo isi yose ibiryamiye amajanja bitazongera bikatugendekera nk'uko byagenze ubushize. Gusa Ubushinwa bukomeza kugaragaza ko nta birenze nta kibazo kirimo mu gihe bafite ibirego by'ibihumbi bigera muri 13 by'abari kurwara buri munsi nibyo nababwiye haruguru byose. Nyuma y'ibyumweru nababwiye bishize Ubushinwa nanone buvugwamo kino cyorezo ikindi gihugu Netherlands cyangwa se Netherlands nayo yamaze kugaragaramo icyorezo neza kimeze nk'icyo kiri kuvugwa mu Bushinwa. Abantu bakaba bakomeje kugira ubwoba bakavuga ati icyorezo cyari kimaze hafi ibyumweru butuvugana bigiye kuba bibiri kivugwa ko kiri mu Bushinwa busa nk'ubugihishira neza ibiri kuba mu Bushinwa abana bakandura icyo cyorezo kikabafata n'ibimenyetso biri kugaragazwa neza nibyo bimenyetso by'icyorezo nanone cyangwa se iyo ndwara iri kugaragara muri Netherlands cyangwa se Netherlands aho abana benshi muri Netherlands bakomeje kurwara nabo bari kwirukanyirizwa mu bitaro ku bwinshi ndetse ubwikube bw'abari kurwara ibirego biri kuzamuka kese ziri kuzamuka ni nyinshi muri Netherlands abana bajyanwa kwa muganga ku buryo babona neza bimeze nk'ibyo biri kuvugwa mu Bushinwa bakavuga ati se indwara tayari yaba yamaze kwambuka yageze no mu Burayi ikaba igiye gukwira ku isi yose nibyo abantu bakomeje kwibaza no gukomeza kuryamira make no kuryamira amajanja bagira amakenga kuko tuzi byatubaye ubushize ndetse muri Netherlands abana barenga ati imyaka n'umunani kugeza kuri 14 nibo bana bakomeje kwihutishirizwa kwa muganga nibo bari kwandura buno burwayi ndetse buno burwayi twakwita ngo bw'ubuhumekero cyane ndetse buvanze n'ibicurane bari kujyanwa kwa muganga ku mubare uri hejuru cyane ku buryo leta ya Netherlands nayo ikomeje gukora iperereza imenye ibindi bice. Ibimenyetso by'iyi ndwara ngo harimo kugira umuriro kumva nyine nanone ukorora cyane ukifitemo akantu kagakorora cyangwa se bwa bundi bwitwa ngo nakaye kumva ufite umunaniro uhambaye cyane ndetse no kugira umwuka mukeya
ngo abana ubushinwa bwamaze gushyiraho uburyo abana benshi kuko nabana ibihumbi n'ibihumbi bageze bari kuza kwa muganga kandi batemerewe kuhita basohoka mu bitaro ngo batahe. Icyo bari kubakorera ni iki? Bari kubahaza zino oxygen masks zo kubahumekera mu gihe bari kubitaho babafata n'ibizamini, ndetse ngikindi bari gukora bamaze kubashyiraho utuntu tumeze nk'utwo kwigira ku buryo umwana mu gihe yicaye yaba yandika yigiraho ngaho nyina ko rutuntu rwo kugira ngo atarambirwa. Nibyo bari gukorera abana. Bamwe mu babyeyi bagiye bahabwa ama interview bakomeje kugenda bagaragaza ko nk'umubyeyi w'umumahano wari kuvuga ati umugabo wanjye amaze amasaha menshi ku murongo kandi imbere ye haracyari atondeye mbega umurongo umwana wa utwana aro bari kudushyira atondeye umurongo umwana kugira ngo arebe ko yabona ibisubizo n'imiti atonze umurongo kandi imbere ye hari umurongo urimo abantu barenga 200 kugira ngo urikumve ibitaro ku byuzuye kandi amaze amasaha n'amasaha. And the worst thing, reka babwire ngo children tuzakomeza cyangwa se buri munsi ndakomeza mbakurikiranire amakuru akomeje kujya mbere, ndetse nuko iki cyorezo cyangwa se uburwayi icyo bugenda buvugwaho hirya no hino ku isi, urumva ko bwamaze kuva bamaze kugera mu bihugu bitandukanye. Turazakomeza tugenda tumenya ibyo ari byo. Ushaka gukomeza kumenya amakuru yandarenzeho ubwo ni ugukora subscribe kuri YouTube channel yanyu. Buri munsi ndaza kugenda mbamenyesha kandi tunasabe birabi byuya ntibiba maraso. Bino bintu byongeye kuba nk'iby'ubushize byaba ari ikibazo gikomeye cyane ku mungu bisi yose yangayikijwe nuko umwaka utaha byakongera bikamera nk'uko corona yaje tubona biri ibintu biraho mu Bushinwa gusa, ugashiduka twese dufungiranywe cyangwa se dusabwe kuba twaguma mu nzu zacu kugira ngo turinde ubuzima bwacu, ndetse byatwaye imyaka irenga 2 kugira ngo ubuzima bwongere busubire nk'ibisanzwe. Reka dusabe biko bibe bimere neza. Ubwo ukeneye kumenya ndi makuru kuri ibi bintu buri munsi ndakomeza nanjye nyabagezaho kuko birakenewe ko tubimenya.